Turabasuhuje nk'uko bisanzwe, ni kuri King of TV tudahwema kubagezaho inkuru nyinshi kandi zitandukanye. Rero bantu b'Imana, turabashimira cyane kuko mukomeza kutwereka urukundo rwanyu. Rero dutangiye tubereka channel yamenyekanye cyane muri filime nyinshi zitandukanye, ndetse kandi muri comedy nyinshi zitandukanye, ikaba yaragiye igaragaraho amakuru menshi atandukanye, yaciyeho filime, yaciyeho comedy, ndetse yaciyeho mu by'ukuri n'umukozi w'Imana cyangwa se abakozi b'Imana batandukanye. Rero nyuma y'uko ibi byose bibaye, baje gukomeza. Ni channel navuga ko yari yashinzwe n'uwitwa Kabivani, yakomeje gukora n'abasore be bangahe batandukanye, bari abasore cyangwa se ni abasore b'abahanga, ari bo Dino Nero ndetse n'undi musore bita King Love. Barakoze uko ryari itsinda ry'abasore batatu, ari bo Dino Nero ndetse na Kabivani, bakomeza kwihiringa ku bushobozi bwabo, biza kuzageraho babona ko mu by'ukuri bakeneye ayandi maboko. Nibwo baje kubona management. Management yarafashije, ngira ngo murabona iyi groupe ko ari nini, hagiye hazamo urubyiruko rwinshi kandi rutandukanye, hajemo abamama, ababyeyi ndetse n'abandi benshi batandukanye. Rero byaje kugenda neza, groupe mu by'ukuri Kapivani aza kuzagira gutya, Uwiteka Imana abagize amuteye iteka, ibimuteye iteka ababonye management. Uyu mugabo mureba muri screen yanyu ni umwe mu ba management bari bamaze iminsi bamanaginga ino groupe y'Intera TV. Uyu mugabo akaba yarayaje akazana n'undi mumama umwe mwatangiye mubona w'amafilme ya Black, akaba yaraje bagasinyana amasezerano na Kabivani, bakemera gutangira gukorana, ariko ntabwo tuzi neza mu by'ukuri nimba koko baratangiye gukorana ku bijyanye n'umufungo, nimba umufungo wari urimo, nta makuru afatika ahari. Ariko icy'ingenzi ni icy'uko bakoranye mu by'ukuri basukamo ifungo, kuko kuva batangira kuhaza twagiye tubona itandukaniro ryinshi ryinshi. Twagiye tubona amavidewo bagiye basohora afite ishusho rikeye kandi risa neza, tubona ko mu by'ukuri hari byinshi byahindutse. Twababonye kuri televiziyo nyinshi kandi zitandukanye. Ibyo byose mu by'ukuri byagiye bibaho kandi ukabona ntabwo byari bisanzwe. Ubu rero kugeza ubu ngubu bakaba turi kumvamo umwuka utameze neza, kandi mu by'ukuri ibintu byari bigeze aho biryoshye, hamwe basohora videwo umunsi umwe ikarara yujuje tuke, kandi mbere barashyiraga ikamara icyumweru ifite views zitagera no mu 100. Rero bantu b'Imana, twaje gukomeza gukurura amakuru neza, dusanga ko mu by'ukuri bari abamanager babo uko ari babiri hashobora kuba hatarimo umwuka utameze neza, dore ko rwose bishoboka neza ko mu by'ukuri umwe muri bo ashobora kuba agiye kuvamo, cyangwa se bose bakagenda, groupe ikongera igasubira rudubi. Hari n'abakinnyi ku ruhande bamwe muri la groupe njya numva bavuga ngo ni agatwiko katinjiza. Ese bimeze bite? Ntawamenya. Gusa amakuru ahari ni uko Kabivani aba avuga ko rwose groupe ye nta kibazo, mutazahagarara kubona amavidewo, muzabona kandi amavidewo atwika cyane kurenzaho. Rero mu by'ukuri reka tubitege amaso, ariko ntawamenya, ntawamenya, kubera yuko. Ngira ngo mwagiye mubibona, murabibona, ariko uburyo video zari ziri kugenda zizamuka umunsi ku wundi, mu by'ukuri ukabona hari agashya baciyemo. Noneho hari video bari gukora bita Yuda Comedy. Mu by'ukuri, my friends, nyarukira ku Ntera TV urebe video iri gusohoka bita Yuda Comedy. Ni video ikoretse, ni video ubona ko umukameramani kabisa yari yariye, ni video ubona yeditinze effect kuri effect. Nshuti yanjye, Intera TV iri trend, ariko uyu mwuka urimo nanjye rwose ndabasenge mu izina rya Yesu, sinzumve ko rwose iriya groupe byagenze gutya. Uyu musore murabona uri kumwe n'uyu musore wundi bita King Love, uyu musore bita Dino, niwe ngo mwanditsi wa ziriya ntuza zose. Ni umusore w'umuhanga cyane, utekereza, agacukumbura, akareba kure, nk'umuntu wanditse ngo uyu niwe wanditse video yitwa ngo "Umugabo Mbwa". Uyu mugabo aratekereza cyane mu by'ukuri. So turabashimiye cyane kuko mwabanye natwe, mukomeze kudukurikirana ku mbuga nyinshi kandi zitandukanye. Turabakunda cyane, bantu b'Imana. Ciao ciao.